Muraho neza, nimurame mu bugingo. Igisigo Urukundo rukwiye. Nk'umusizi usiga mu bisigo, nsiga nsiza nubaka ibirama turambanamo bidasamburana bisenyuka. Mu kuri kwifitemo ubuzima, mu ibanga rikomeye mparanira kuba uwo ndi we n'uwo nateguye kuzaba we. Ubwo se ndinde? Ndi ingabo y'isonga, umusonga umbuza gusinzira ni uguhora ku isonga nsenga nsaba Imana ishobora byose byiza, nshabukira kurwanya akarengane ntahohoteye, mparanira iterambere rikwiye nk'umuntu w'ubumuntu mu kugira ubuntu nshakisha ibintu. Mbihuza n'umuco wacu udacika uzira ico ucuyuka, udusaba guca bugufi tukicara mu gacaca tugaca ibiducamo ibice tudacumura, twinywera ayera y'iwacu atweza ku mutima n'umubiri, tutayacubanganya ngo acubangane ntitugacubangane muri ayo mahoro meza y'u Rwanda rwacu dutuye. Ubu mundeba ninywera inkeri, naraye inkera ndarikesha bunkeraho, harakeye nk'umucyo ukesha, mwabukereye mukeye nanjye nkereye imihigo mu guhiga, kugira ngo njye mpora nkereye kubataramira, ndubabwira ntubukwe bwiza kuri mwese. Bwiza cyane umukwe n'umugeni. Mugabo w'uyu munsi, n'ejo hazaza heza habereye urugo rwanyu. Mbere wari umusore usobetse imbaraga za gisore, zitari iz'ubusorinzi bw'ubusongarere, ahubwo zisonzeye gushinga urugo rugakomera mu rukundo rukwiye. Ubu ubaye umugabo. Uzaba umugabo ugaba ubutwari mu rugamba rw'ibikorwa, mu iterambere rirambye mu rugo rwanyu. Uzaba imyugariro yugarira umwanzi wese ntabone aho amenera. Uzaba inkingi ikomeye idahanguka rugahirima. Mugabo, urabizi neza, kuva ukivuka warabyirinze, kutazaba umugabo w'ingorane, ugorana mu kugongana. Ubusitani butewemo indabo buhora bufatwa neza bukaba bwiza kurushaho. Uyu mugore wawe mbere akiri umwari yaziraga umwanda no kwandagara, uzamurinde umwaga, ibitutsi, inkoni, gatanya n'ibindi bibi. Erega umugore ufashwe nabi ashonga nka buji. Uzamugire umugore mwiza w'umutima, nawe azakugira umugabo ugaba ibyiza bihoraho hejuru ku isonga. Mwibuka ko iyo ututse urugo rukagusubiza urarusenya. Mugore uberewe kandi uhiriwe, mbere wari umukobwa none wakowe, si ikiguzi ahubwo ni ishimwe ry'umuco wacu nk'ababyeyi. Mu burere watojwe n'ubwenge wavukanye, witoje ukurira ukuri, ukurana ubumuntu, ugira ubuntu, muzafatanye mushakishe ibintu. Mbere ukiri umwari wari waramye mu byiza, uri aheza, usa neza, urwo ruhererekane rw'ibyiza nirwo rwatumye bakurambagiza, mukaba mwariyemeje kubana burundu. Wahora gusukura, utegura, utaka, utunganya, byose bigahora ari byiza bizakomeze. Uzabe umugore utagorana w'ingare, ahubwo uhora ugorora ibigiye kugorama, muhugurana mu bwuzuzanye. Uzirinde kuba nyamujya iyo bigiye, nk'abagore bamwe bibeshya mu gusirimuka mu bigezweho ngo ni iterambere, aho bigereranya n'ibiribwa bipfuba ngo nabo barapfuba bagapfuburwa. Erega umugore umurika mu mbere aba yereka imbeba. Uzabe umugore w'umutima, uterera mu wawe, ukagira impagarike y'ubuzima no mu w'umugabo, wa wundi utuje, witonda, ukora cyane, uhanga udushya. Nk'abashakanye muhuze ibikorwa, muganire, musabane imbabazi, mubabarirane, musenge, kuko Imana imwe yaremye umugabo umwe, imuremera umugore umwe, ibagira umubiri umwe, baba umwe. Ubwo bumwe si imikino. Ukina mukundi ntabura amaguru. Urwanyu ntimuzarukinishe, ni Imana irushinze, niyo yabahuje. Muzirinde za kirazira ngo ndakwiyamye. Oya, uwawe si isazi wiyama ivuye mu bwiherero, ngo wintere isesemi cyangwa ngo ahe. Ntago uwo mubana ari ya yandi ya hahandi. Oya rwose, ni umukunzi w'ibihe byose. Aha ngo nshingukaho, si inshinge cyangwa amashokoro bijombana, byose muzabyirinde, kuko ubu si mukiri abana. Mwambutse ikiraro, muvuye mu buzima bwo kurerwa, mugiye kwirera no kuzarera ababakomokaho. Nk'umusizi Haragirimana Seriveriye, soje mbabwira nti: urugo rwanyu ruzarame, murakarama. Murakoze.